Nijyane ni kimwe rega. Umusa. Ntagusa. Ibintu mwakwanga mu modoka tubibonye. Tubibonye. Ibyo bintu wabibonye. Kumbi umugore wa patoro mutikura cyawe. Ari kuva kera buri. Umamaze iminsi. Oye mama nakumva mubwira. Karaka ngwereka sibyo? Ushimangira mutikura ukajya mu ndayo ugatikura. Ukaza no kumarogi. Ukaza hano zana indaya ukamuca inyuma. Ndi gutera akabariro. Bivuga mu Kinyarwanda. Ndi kumutikura. Mu Kinyarwanda. Ndi kumurongora. Aha. Ariko yewe unubuno umugore yaranshutse. Ayirengagije. Mwicure. Mwicure. Aho se bwiye hoye. Aho se unikura hano ugiye ngwena gatike ka moto kasenye. Oya. Ugiye naye. Ya mu rugo. Ujya kuryamyeho. Urugendo nugera mu rugo basumvugisha menya ko wageze hano. Oya nta kibazo ntugire. Sibyo se? Yego yego. Sawa. Ubwo tuzabona na ryari? Turabona na ryari? Ndio kubaza ikirego kigeze. Utangiye gutekereza neza nico mukundira mundi. Sana Ni kinyobwa unywa ugahita umererwa neza cyane. Ahwe. Sikuda ikinyobwa kiryoshye nkasana. Hamwe isa n'iteye ubwoba. Iyi sana Hamwe se waje umingi buri gihe. buri gihe niyo nzajya mwihera kandi uzajya winywera. Rwose ibintu by'amayogo uzabyihorera imitsi. Aho guma kandi. Ndabona rero amasara agiye ndabona igihe kirimo kugenda kandi iby'inama ndakomeza bikurikirane none hano ndaje nkomeze impamagare wenda gahunda uko zisigwe nawe muri no minsi usigaye ubona bimeze wenda nanjye ko nsigaye aho ugiye kugenda urabona bimeze gute ibyitorero byacu urabona byifashe gute urabona bimeze ushobora mu wabensigiye nyine mba nabigusigiye bakaza bakanesha umutwe hano ugomba kujiboneka bya bintu byawe byo kubura buri munsi nuko ugerageza nyine no sesheri twabigenza gute nako ntago ari ngewe urabona imakazi ni kenshi nanjye ntago mba mu gupfusha ubusa mba ndi mu kandi kazi mba ndi mu yindi mirimo kandi imirimo y'ubuvuzi kandi imirimo mba nagiye mu ntaho ngenda utazi ntacyo njya nkwishe kunzi ko ibyanjye n'ibyo byose ni kimwe turabifatanya ariko nawe urabizi nyine ko iyo hari nibwo ibintu byinshi bikemuka ariko mba nagusize uko bansakurisha nuko we bagusakurisha ntago bingana mba nagusize inyuma madame mba nagusize inyuma yo mpari buryo ntari ubuhari ndabizi kandi ndabyemera pe aho utarimba mari ariko nawe no kugerageza nyine nusubwo nago muri no minsi ngiye kugerageza mbe mpari ntago nzongera kugenda muri no minsi nko muri iyi minsi nta gahunda mfite zo kujya hanze muri iyi minsi mfite gahunda zo kuba ndi nahanga cyane ndaje nkurikirane n'ibibazo byo kuri iri torero ndaje mbikurikirane cyane ariko n'abadiyakoni sinzi gahunda sinzi ukuntu bimeze muri no minsi namwe sinzi ikintu bafasha sinzi inama bagira simbizi ntabwo nzi ukuntu mubigize sinzi ibintu muri mu gukora ako byose tubishyira ku murongo subizi se ko ntagutererana nta ndabizi bimbonye mbonye hari byiza gusa buri ibibazo byaje mejo muri bikazamo hakazamo ibibazo nabonye nasanze ibyo nigo ibibazo byanjye ibibazo byanjye n'ubundi byo tukirimo ariko tuzabimenya buriya bizasobanuka ko yani itorero ni ngombwa ibibazo rigomba guhura intambara zigomba guhura zikaboneka kandi itorero rirarwanwa hari intambara ariko hari shitani burya n'izindi ziba zisekeje shitani nta kuntu araza shitani ni umugome shitani aza akarwanya byinshi akaza nuko niyo kwintambara zishobora kuba ubwo rero ngiye ikintu nashaka kubwira ntacyo ubwo mpari ndahari ngiye kugisigariramo n'abandi dufatanyije uyu murimo yego ngenda shaka kugenda abana bagiye umwana ashaka kujya hanze ko uzi ko agiye ku ishuri ndashaka kugira ngo amasaha kujya kugera ku kibuga arageze ndumva bajyana umwana ku ishuri ko njya nkangeze nkasigara ngaha none ibyo wakurikirana nagaga usigaye mbyikurikirana none nkabimenya neza nta kibazo wabafashije bareka ngende njye mbikurikirane indege idasiga umwana amasaha urabona kagiye ibyo kwitorera ndasigaye mbikurikirana ngiyewe nta kibazo sawa ntacyo reka mfate kontake ariko watwara n'iyanjye nta kibazo watwara yanjye ntigutinze ukajya gukurikirana ibibazo hakiri kare sawa ariko nine nawe ntuze gutera Kubitinzi bipfuza Uhumuri nk'iki Urizi cyaka Komisa kubona
n'imbere y'itorero ryanjye sinzongera kubona n'imbere y'urusengero rwanjye sinzongera umunsi n'umwe. inama se yasubitse Nakubwiye ngo genda mbira sinshaka kubona n'umunsi n'umwe hari ku itorero ryanjye. si byagenze bite sinzongere kukubona n'umunsi n'umwe. Uzabibaza abandi, uzabibaza abayobozi muyoborana cyangwa mwakoranye bazabikubwira ibyabo. Ndakubwiye ngo ese habaye narinje mu nama inama ntabwo mubateguriwe ntabwo irimo anava. kandi mwavuze ko ari komite nyobozi. Ndakubwiye ngo anava nta kintu mvugana nawe n'icyo nkubwiye nta kintu. base nakoze iki ko nzi ko inkora imirimo yanjye ishinzwe neza. Ndakubwiye ngo imirimo ushinzwe neza yawe ndi kuyikora hari ikibazo uzakurikiranwa. Urimo gukurikiranwa n'itorero. Itorero ryo rikigukurikiranaho byinshi. Ubwo itorero icyo rizemeza rikavuga nimara gufata umwanzuro wawe nibwo tuzaguha uburenganzira bwo kugaruka kuri itorero. Ariko mu gihe itari wakurikiranwa kuri itorero ndakubwiye ngo nava imbere y'itorero ryanjye sinshaka gusenyera umurimo. Njyewe se wowe sinakoze iki nkubwiye gutyo nta nari magambo nakubwiye ngo ibyo birimo gukurikiranwa nimara gusobanuka. uburyo n'inama nayijyamo se nta nama ujyamo. Inama yanjye ntabwo yiciramo uyu munsi. Ikomereza urugendo. duteranyije Ndakubwiye ku buryo mvuga Yesu ashimwe ukahita unkura nk'umushumba. mbabarira komeza urugendo. Canga Usko bikase. genda. nta nama nemerewe. Nta nama wemerewe kwicaramo. gusenga se Gusenga ntabwo byemerewe. Wahagaritswe kugeza ubu ngubu. Umunsi uza gusenga ushobora gusenga ku cyumweru gusenga ariko umurimo wakoraga wahagaritsweho. Gusenga byo ugomba gusenga kuko utaje no gusenga wahagarikwa burundu. Kuko uzajya uza kwicara ku ntebe gusa wumva usenga Imana wumva ibyo inyuma yabwo itorero rimara kwiga ku byawe rizagusobanurira ibyawe. Nuburana ugatsinda uzasubira ku murimo. Nutsindwa ibyo wakoze byinshi wakora byinshi itorero bibi cyane byashabije itorero. mwarandeze harimo urubanza Nyine genda uzamenyeshwa n'itorero nyine uhageze itorero rizabikumenyesha byose. Pastor ni gute jangu tumitsa ku munama kakakuza nani sono ufite wowe magava birahuri byawe by'imodoka ya Pastor ni wowe makuru y'iminsi se kuta ntukimfata ntukimvugisha byagenze bite koko hoye hagenda kuvugisha koko Pasa kuri bicara kumbona imodoka yawe ishize Ujije kuri Amusuza mama Nabundi se man Okumwe nuri moti no suburi urugenda ibitabo wowe bimeze uyu mudugudu ngomba kuyoba nka ukaruta indi yose. kuba mudugudu ntabwo byoroshye niyo mpamvu utakimbonera umwanya. Niyo mpamvu umugabo amaze iminsi anyitwaraho umva mubwire rero nta kintu mpfa n'umugabo wawe ariko ubu ngubu mbonye ikintu ngiye gupfa nawe byaba ngombwa ngo mwimura mu mudugudu ntabwo bikunda. hasi ko haraka no se n'ingiko se ugiye kurishyiraho byagenze gute? ndagira ngo nkumenyeshe yuko umugabo wawe afitanye ikibazo n'umuturage nyobora wo muri kano kagari no muri mudugudu sibyo? Yaje kumundegera amufitiye amafaranga ndanye njya kureba iranyonje y'umugabo wawe ndayibwira nti uhe muturage umuturage wa muhungu ukunda kuburi hano kakandi kameze kakandi kagasaza mitutu amufitiye amafaranga aranje batse wumve aranje arambwira ati ngiye kuri umugabo wawe ukuntu yambwiye ngo ndi umusinzi nkawe ndingegera ndamabyi anshira mu maso udo yaciye mu maso mfitise nde narwayise wenda nibyo muteretera umugore nibyo ariko nanone biriya bibazo bya bitsutso ubu koko wumvisha ari ibintu bikaze nta bintu birebire birimo nta bintu birenze birimo ngo ni amaturo sinzi ibyo tunabyihorera ahubwo bite ko wanyanze maze iminsi arabimukira ndi kugira mbarura bari kwimukira muri no quartier ngenda mbarura ndorana registre yaruzuye nje ngiye gushaka n'umuntu ufite ikibanza no ruguru bamugurire udufaranga duke nawe nashaka kugira nyine kwiteza imbere
urabona tike yanjye nyine nayo irimo ibikarito gusa abantu bafite amadeni nka 800 uvuze witonze igihe cyose uvuga warakaye kuba mudogodo ntabwo byoroshye cyangwa byoroshye no guhura n'abantu nk'abari abagabo bawe mana Demba ngini cyo kuzamura si we gusa kwati namwimura se yamwihorera ariko ntabwo bisika ari we gusa uyu wamuretse umva none si undi sibyo bandi kukubwira aho dore nuko uri kwima ese kutangiye gutamo karoti mu modoka bataza kubaza wayivanye ni ibibazo bimeze bite neza tubonanye gute rero ryari kumbuye tubonanye ryari rero kugira ngo tubonane ndagukumbuye pese uko ndagukumbuye mbwira nyine wowe jo narabirose mite numva ndashize sayima Mba narabyutse nsanga uburiri bwose bwatose ngumbi nahanyaye nabese nukuko imana kubera ko ndota gusa bizira y'imana nabije biyo yanda nose ubundi wowe nawe rero iki defo yawe ni imwe telefone yawe ntage gicamo oya nsigaye ngena uzabona usige bambuze mudugudu banyibye imbabura mudugudu nose aba bantu bose baba naguze karisi tankwira ko na telefone yawe yananiye telefone yawe yarananiye n'ubu nagiye gucanga nabanje kuguhamagara ngira ngo nuve kuhari nose uvuye ubundi mvuye ku rusengero ariko ndumva naniwe gusa numvaga ntashaka gutaha nakubonye uvugije ukuri nuko nawe ariko yoresha nagukumbuye urumva tugiye tubonane pe nuko umva naye naye ngukumbuye uzi yanza ko ntagukumbuye simba nciye hano uzi ko ubu ngubu tuvugana naye mvuye ku rusengero n'ubu utangiye kujyana umwana ku ishuri uvugije ukuri nakoze iki gituma mpezwa gusenga imirimo muyinkuyeho habaye iki ariko reka mubaze kandi unsubize inama umazemo iminsi inama usenya itorero njyewe wowe na mitsutsu aho kugera aza kwigaragambya hano ku itorero hejuru yawe ubu inama igiye guterana ahangaha igiye guterana ku bwawe inama y'impuruza ibaye uyu munsi idasanzwe ni inama y'impuruza kubera ibyawe bigiye gusenya itorero bisenya urusengero mitsutsu ko yaje ntabwo babigusobanuriye umuntu wakubwiye ko nanjye mfatanyije nawe mitsutsu yaje yasinze azaje guteza akavuyo hano yishyuza ni nanjye wavuye turi kurepeta ndaza ndamuhagarika ndamuhosha koko bakubwiye ko njye mfatanyije nawe pastor mu by'ukuri amakuru mfite nuko wowe umuri inyuma mfatanyije njyewe gusenya itorero wowe njye amakuru mfite murafatanyije kugira gute gusenya itorero ahubwo njyewe reka nkubwire inama igiye guterana igiye kwiga ku byawe na mitsutsu bizava mu nama bizakumenyeshwa nibasanga nta cyaha ufite uzagaruka ariko ufite icyaha ndakubwiye ngo ariko muri aka kanya sinsha konzi kusenga imana ntiyakweretse ko ndi kurengana njyewe ndasenga imana mu byo nkubwira ntabwo mu byo nkubwira njye narangije kubyimenyera neza ndabifite neza dukore inama wumva ikibazo nanjye mvuga ibyanjye igendere mvira imbere y'urusengero inama ibyiziga uzabimenya kandi uzabimenyeshwa ariko basi nimunkure mu inshingano oya genda iby'inama bigeho ushobora kuzivamo bitekanye n'icyaha kigufata n'ikitagufata amahoro genda ariko nimunkure ku oya inshingano genda kandi ushaka gusenya umurimo ushaka kwangiza umurimo w'Imana genda sinzongera no kubona ngaha genda ako wazambyaye akanje mfa kandi nawo mfite urabona bari kunyirukansa bajyana ku ishuri ngo njyewe n'uburi kumubyaza uzatuma umuganga nze kwa muganga nze mufata njyane uzi ndibyaranye nawe bose ko nta n'amabere ufite wakonsa iki njyewe se ntunamugura bebero cyangwa umushakira umukozi w'umukobwa akajya mwonsa ya myaka 2 se bonse ibyo tubiva ariko byo kubyatsi umugore ashaka umukozi banyirukana rero ashaka umukozi wabyaye akajya mwonsa nakubwiye ko ibyacu nibanga nibyo kuvuga ngo tubyare no yahita banyirukana kandi ntiwanandongo ese ngurongore kanga buri munsi tubikora twacyo urimo satani ntabwo ari gusa kura ngo abana sundi nakuzana muri botike cyangwa bacuruza kandi tugatera ngaho ziba nabyumvira ukitwa madamu mudugudu yega ariko ngo madamu pastor w'umujura utanumva ngo yubaha Imana muri botike iyo twagiye tujya rogi ubwo subwo ngo bwoya karangomboye wana yana umubwenge turashize none navumbuye ahandi hantu tuzajya ari indi rogi ya danje nabonye noneho mana nyagasani bigenze bite mu kagira Imana urampobe tubo nabonye rogi none umva mu bwenge turi kuntu nsapanye yego uko niko nsapanye ifite wese mu nzu najyana ibyo kujya kuri yari no kwicaraho
nabonye ujya kwicara amanu uzakagira nawe bikabikira uransuzugura rimwe na rimwe bishatse turatura ujye ubunjyanamo ubundi ubona njyewe oya nawe ntabwo ujya umbwira nyishakire ari Pascal umujya witwa Pascal twababaranye kumbe yarajya ashaka amafaranga ashinga amarogi kubera ko mba ngukumbuye ujye umbwira ngende nyishakire imeze neza ijyanye n'uko ngemeze nyishyure uze unsangeyo ntari ubwo si ubwo turi bubonane ubwo ngubwo ra Musi ugenda dore icyo mpfana ubu isi genda uyagenda ubanza uvana abana ku ishuri tuza kuvugana kubera ko ariko wibuke telefone yawe uyishyireho ndayishiraho umbabarire mvayo twita tubonana mvamubwire mbabarire ndagusabye ya kariso yigiza kubaza ngo niyande yagize imana ntiyayibona ariko yari yagiye kwibona bura gato oya ari ufite icyo kibazo ubundi ubonye cyo ntacyo nibazo ufite icyo kibazo ahubwo nende kukureba ngumbwira ikirego cyanjye kigeze erega buriya pasiteri buriya aryenje mbwira hano ikirego cyanjye kigeze rero iki kirego kibe ugeze ku ikirego kireke pe ikirego nyireke kuko rega ntabwo byoroshye umuntu ujya hanze i Burayi mu Bushinwa South Africa Bujumbura Kauda ikirego kivemo kireke nose kuriho amafaranga utafite n'uriho yego nubwo mbe bakwambuye wapi none se reka ikirego nyireke kireke pe nibyo hagiseho rero kajya kureba pasiteri turabyikemurira oya nturwane ibintu byo kwihanira n'ibintu bibi mu kintu ntabwo ari aya ni ukumubwira amakuru mbonye utubizo iyo gutuma ikirego cyanjye kikagenda ku buryo gusomana n'umugore wa pasiteri aribyo byatuma ikirego cyanjye gipfukirana utubizo umuhambira ibitenge umukora ku mabere ariko umugabo yabuze ubugambo ibyo bintu wayibonye ariko kumufasha niba igitenge cyayo kiguye ubu wabona wareze urabona umugore wahaye sawa ntacyo ikindi kintu gihari ni kimwe rega urimo satani ntabwo ari gusa ibintu mwakoraga mu modoka simbibonye ibyo bintu wabibonye ureka amaduka arifunze ikirego cyanjye kirapfukiranwe kubera ububizo no guca inyuma umugoroba wandungurukaga nanjye pasiteri nanjye mici wandungurukaga abicamurana nawe mici wandungurukaga sinanje kurabya ikirego cyanjye sinanje kurabya ikirego cyanjye none ngo nimbivemo erega kamubwira kabiza guhaye yega nkwereka erega nubwo atanaguha kumbi umugore wa pasiteri mutikura cyawe kuva kera buri iyo umamaze iminsi oya nakumva mubwira kareka nkwereka sibyo reka amafaranga ya pasiteri njya kwiha njye nashaka nkayagwareka amafaranga miliyoni 100 agera nazimu baba Yacinje gukora n'iki ngiki nyumvuga ugiye kugenza reka amafaranga padiri ya pasiteri nyareke njye nshaka njye kwihera haje uri sadiya jewe amafaranga yawe ngomba kuyaguha mu minsi mikeya umurongore mu modoka urimo satani ntabwo ari gusa kijya muri nuzi ama mafaranga njye nkajya gushaka ruhugi tujyanamo baraguhamagaye bazabahamagaye bemuretse namuvugisha umva se metso gwara kano kanya n'uyu munota nta kintu uzi nsezeranya ko nta kintu uzi na n'ikintu wabonye amafaranga yanjye ngiye gukoresha uko nshoboye nyakwishurize neza nubwo wajya ubona amafaranga 100 ku munsi cyangwa amafaranga 50 nta kibazo ku munsi afite yego ari kintu wabonye nize mura nawe umunsi oya ugiye he ngiye kwa pasiteri oya ngiye mu rugo hano wowe wanyu ni hano wapfiko akikirego cyanjye ngiye kugisubukura buri munsi ajya kwa amafaranga buri kwezi 100 buri kwezi akantu ngendeho Miso ko nanza kuzimumburisha akwaye kabushaka ko mbona uje kugundi inzoga wasinga kwera kasana okama kasana energy drink
kare ikinyobwa nanjye nkwagiye ikinyobwa na buri wese. none saje Karama. hari ikibazo ngiye nza kwikopesha hano ku iduka ayo mafaranga ukazagenda uyakuramo. Yarangiye gukupa mu idini rya ntabwo ribinyemerera. Ni haramu ntabwo ari ibintu byiza. Uba ugomba kuba ufite amafaranga. none se kubusambanya umugore wa pasiteri nibyo byiza na kuba umuca inyuma baca inyuma n'umugore wawe nibyo byiza. Twavuze ko ibyo bintu twabigize gute? twabibyibagiwe. Reka umugore wa pasiteri ni inshuti yanjye kuva kera twariganye. ndamubaza Ubaza nde? pasiteri Mubaza ibiki? sugiye gukurikirana ikirego cyanjye nutagikurikirana. Yagiye gukurikirana ikirego cyawe buri kwezi basi ujya guheza amafaranga 100,000. Sibyo? Ikindi kintu ugomba kumenya. Ngiye muhamagara ejo twarahuye. ako hagireba umuryango wanjye ukuntu ubayeho nabi. Hejuru y'amaturo natuye guhera imyaka 20 irashize. Waratuye usaba Imana ngo igihe ikintu guhindura mu buzima bwawe bikaba bitaraku. Imana itanga ibintu ntabwo ibintu ushaka ahubwo ibintu ukeneye. akabizu karaje sirego cyanjye ukirengagiza. Asa kabisa uno kabonye. Batantwara. Mva nkubwira ikintu kimwe. Mva nkubwira ngo. Yama nitegere moto njya. Cyangwa akakugura. Yanjyana nitegere moto njya. Wega kantu ko kunywa. Mata. Mico. Umuyobozi ushobora kuzunguka ngati nkuvugisha imyaka 35. Wasigara. Inde. Uri kurongorera umugore wahaye mu modoka. Cyangwa tugenda. Wasigara. Cyangwa tugenda tuvugana. Ngira nose njyawe. Byafite ibimenyetso yuko uri umujura wiba utwara ibintu bitari ibyawe. none reka turegane mvuge kurongora umugore wa pasiteri noneho tureba uri busebe. Njye nta n'umuntu n'ibyo nguza n'ibizi biti n'ibyo nde ariko wowe ndakwiboneye uhanga uzanamo n'ibintu bya Baritazari nakubonye. Sawa sawa. Mico Meze ute? Ntabwo ndi gutega. Cyo kujya uhora unyirengagiza nawe ni ikibazo. Mva nkubwiye. Makuru. Isubuye ko mbona uzamutse ari mu bishyamba. Ese moto zafanake uwazikuye. None nari kwambara izande nari kwambara iza mitsutsu. Uwishima se kandi. Uvuga nk'umuntu tuzanye twafanake. Mvuga nk'umuntu muziranye. Turasengana ku rusengero. Hanyuma nge ntabwo nzi se. Akofane. Buri munsi tugiye kujya duhura umbwire ntabwo nzi. Wahinduye ubu se nambaye gutyo ubu nahindutse. Wahinduye moto uhita uhinduka uhita ugira umutwe munini. Iyi moto urabona nta nubwo ari yayindi. Ntabwo ari yayindi. Sinakubwiye ko nshaka kuba umumotari se. Uba wahindutse. Sinakubwiye nyine ko nshaka kuba umumotari. Shafanye ndananiwe kamba nishoye kuri moto yawe. Iyi ngiyi niyo ndi gutestinga ngo nkagure. Yego. Sinabikubwiye ko nshaka guhindura nkibera umumotari amagi ndi kubona bitavamo. Uvese. Wahora niki nari naramukiye ku rusengero ngo ngiye mu nama pasiteri aranyirukana. Pasiteri arakwirukana? Ngo nta by'inama ntabwo muzira mu nama. Ngo kubera iki ngo nigiye uri kugumura abizera be ngo mitsutso ndamushyigikiye unyumvira ibi ahantu bingeze ngo sinkira umwizera ngo banciye. Ako pasiteri arashaka iki? Niyo mpamvu mavuye nkavuga ni noneho reka ndebe kamoto nshaka kugura ntangire njye mu mihanda ndebe uko bimeze. Pasiteri arifuza iki koko? Nese ntarayaguha ngumeho basi menye ko ndi kubizira nanayariyeho. Ubu ngubu nanjye aba bantu bakomeje kundimanganya fone. Gute se kandi komera uko mbwira ngo watanze ikizi miruka cyagiye umbwira ngo ikirego waragitanze. Naragitanze ariko umudugudu nawe arabigendamo gake. Noneho umudugudu asigaye anasambana n'umugore wa pasiteri. Mama pasiteri se? Barasambana baba gusomana bari kwerekana mama pasiteri. None ukaba uri kumbwira ngo ikibazo cyawe barakiriganya.
nabonaga bari kwikoza ibintu ngo byaba bitazanwa urimo satanisha ntabwo ari gusaba none mama pasiteri arangana nka ba bandi baba bari tazari ni nk'iyi ubu ni umupasiteri umupasiteri ubu abaturage aba yarabariye ariko se njya hari icyo ndi kwibaza umva nkubwire ubu kuko bari gusomana nyine se ibyo bintu nimba wabibonye gutumbwira ngo ikibazo ntibari kukijyamo ufite ibintu nk'ibyo bwira mudugudu kuri bumurege cyangwa umuteranye na pasiteri cyangwa se akugire mu kibazo gikemuka amafaranga bayaguha ikibazo ntabwo mbifite kandi si wabyiboneye se wabyumvaga ibyo ni ibimenyetso rero by'uko urabizi ko babikora batange umubwire ngo genda kurega kuri pasiteri cyangwa mujyane mu buyobozi dore usambanya umugore w'abandi avuze iki byerekana se ntase ntiwafashe videwo nuri umuntu mukuru wawe nta telefone mfite nta telefone ufite ubu nyine warebye gusa uragenda nk'uwarebaga filime navuganye nawe mwese usuzumana umugore wanjye nise kuvugana si yaza bamuhamagara akavuga ngo reka da ibyo ntabyo nzi reka n'ibimenyetso ukabibura nise waguze telefone nta mafaranga mfite wangurije umva mitso twumvikane sibyo kurumva ibintu bizatuma amafaranga aza bikwiyongera urumva na mudugudu nawe yaduha nderega yakwemera ko bamutaranga se bakamufunga rero umva nkubwire sibyo buriya nanjye nanyandiko ntabwo nyinywa n'inzoga niyo mpamvu ibi ni ibikimitso ntabwo nyinywa inzoga niyazi cyane ikagasana naguhaye wasanga ari kukigendana ntabwo nyinywa sana warayiretse se nta mafaranga mfite sisa nigura ngahe mitso wabura naho uyikopesha umva nyine ko ari ukwikopesha umva dore umuti wa byose rero sibyo njye n'ubundi iyi moto urumva sinari nkubwiye ko ndi kuyisuzuma ngo nyigure yego ndaba ndetse kuyigura yego ahubwo amafaranga yego uyagure telefone yego uze yego uraza gusubira kwa mudugudu yego sibyo noneho umubwire ngo ibyo bintu wambwiye kangufate video byanga ndahita nduhukira kwa pastor ahubwo ibyo bintu nibi ku buryo iyo video nuyifata ntabwo yabyihakana gute hanyuma rero ahantu tujya babenzi baba badahenda kandi bakaguha telefone ifata amashusho utazanabura yego uyu nayabuze muri izo telefone bakora ngo marikavari zikagaruka bakora ngo rikavari zikagaruka nzamukura ujya ni iyo telefone turi bugure yego bahita ngo kwa Rujama kwande kwa Rujama Rujama phone shop yego turagenda tugeze amafaranga nari ngiye kuyigura ariko uri kumva ko mwitangiye ndabyumva ibintu byose biri ku murongo hanyuma wowe urayigura uzi diru nyine video nta n'ibindi bintu byinshi video utarayifata video tugende ibi birahure nabyo kubigenda mbireberamo birangura ndaza kubikuraho aya mafaranga kuko ntuzantenguhe nka pasiyo pe nyine ntuzantenguhe ntabwo ngo mfite kukugora muri iyi si tugende telefone ndabizi arayiduha ziba ari na nziza tugende nese ugiye icara aho tugenda turagenda na moto none se wagira ngo tugende n'iki wagira ngo tugende n'iki tugende n'iyi moto icara aho nyine ngo tugende nese ubu wari ugiye ntabwo tumvikanye ahantu tugiye se tugiye kwa Rujama se none se buriya wari ugiye he mvuga ngira tugiye nyine tugiye icara aho tugenda kuri moto none nawe rero kandi ngo ntukinywe inzoga nawe naziretse umva ni hano twahageze hano kwa Rujama ni hano ureba tusoma hano wino hano usome ubanza usome utazahagira karibu
hari ukwezi kuturuzizeho bagiye guhita baduha telefone telefone ku buryo usiga inkweto. ushaka iyi se telefone turashaka telefone ifotora neza ifata umuntu amashusho neza Uburyo umuntu yafata oya video. hano mwageze muri rujama phone warebye ko ari muri iki muri rujama mwahageze Reba hari ku cyane ruhande. rwose telefone Reba na hano ku mupira. ino telefone ifotora neza sibyo Utaduha za zindi za kazi kazamo Samsung na iPhone na Android. mwega muhumure mwageze muri rujama phone tubaha garante ntabwo nicyo cyizere dufite tubona garante iyo musanze telefone yagize ikibazo muragara twibakorera Ntabwo dushaka igifite ikibazo nyine. hanyuma niyo mpamvu nyine nanjye nizeye neza ko ngiye kubaha ibintu biri yego nishyashya nishyashya yego akira reba nishyashya Kuri si ikarito iyi ngiyi. Fungura urebe. fungura neza Igihe baguha ikarito yonyine ahandi. Ariko kwa Rujama ho mba mbizi ko baguha ibintu bizima. biba bimeze neza nikareba ahubwo dufite n'ibindi bintu bitandukanye banza urebe kuteri ziri ekuteri rero turaziguhana na accessoires zindi hano tuba dufite iyo umaze kugura accessoires zose tuziguhera hamwe Hano se ko ari akazi. ariko iyi ngiyi niyo ndabona niyo pe tuba turi hano no gushimisha abakiriya Ureba ukuntu uzajya tugenda. Uri kubareba ku ruhande. iyo ubishatse Nyine batakubona. batambona Wowe ukagenda bose nkaba mbifite muri telefone ubifite n'amajwi ari uyafite. n'amajwi yabo nyafite ku buryo ntawe uzanyihakana nanjye ari amafaranga barayampa Yose. umupasiteri yandiriye amafaranga Wibuke ko aya ngaya yanjye uzahita uyampa. nahise gusubiza za miliyoni 40 bajya yanjye. Nanjye ngukana nawe. pasiteri akuriye akametero none agize uyu munsi n'umwana mwiza Iyi ngiyi. yakuriye amafaranga none se ubanze mwishyure dore ngaya amafaranga ndabona banashyize hano hafi Oya se si menshi. Ayo birahuriramo. urongera ahandi Shu. Nizere ko umeze neza. mba nishimye Ndishimye. Ariko shaho ndishimye. ariko nyine ngewe roji zimaze no kundambira ziranahenze Zirahenze nyine roji za hano ni 15. Ariko nyine kugira ngo use nkubure. sundi kuki ubumishi wawe Aki wanjye sinakubwiye ko nzakujyana igihe uzabishakira. Nuko nari ndi kwihuta kandi buri gihe simbikubwira wanyeretse ubu ngubu ngomba ubu nzaba umugore wawe wowe umbwira ngo umugore wawe ntazi naho utaha ubwo se ugize ikibazo ariko be singukunda. Okay, noneho nzagutungura muri ino minsi. Muri ino minsi nzagutungura noneho tugiye kujya duhurira mu rugo. Sibyo? turaduhurira iwawe Kako ibintu bya nanjye byashamba n'umuntu utazi ubuse ko ngiye mu rugo hawe Nene wenda hazi kandi nanjye kuhamenya nta kibazo kindi gihari sibyo? Gusa den ntago bizongera. Nanjye ibintu by'amaroge amafaranga nshizemo pe. rwose byayigiye mbabaza pe ntabwo mbikunda. Ntago nakubabaza. Njye ntago mbere yo kukubabaza sibyo? Abantu bazabona duhora dusohoka muri uziko bazamfita ikindi kintu ariko kandi tuje iwawe ariko wowe umbeshye ko twiriwe twishimye kandi bije bite ko njye ugiye kubirakarira sidukundana nyine wanshimishije reka nyashyire mu mashini sibyo ndeko yuzuye nta kibazo Aruzuye n'igihe wayizibariye. amafaranga aruzuye rwose Nyabaze icyumweru cyose. hanyuma ibindi bintu muduha kugira ngo itazangirika ndaje byose mubahereza ahubwo kubera ko turi mu mpera z'umwaka hari amafaranga tugabanyaho hanyuma niyo mpamvu narabyumvise ngo ni promotion. yego aya ntabwo twabiba muri rujama phone niyo uje kuko twakwibwirira murakira abakiriya hanyuma si ibyo gusa sibyo nta kibazo ntabwo ari ibyo gusa Ayasigara. hari indi poromosiyo dushyiraho ku mukiriya wacu uguze ibintu ngo wanshimishije ariko ubundi ibintu ntabwo nshaka rwose ko tuzagaruka hano jewe wambabaje ariko sheri kumva twari tumaze iminsi tubikorera neza umunsi ukaba watumye nambara kiriya kintu unyambika ishashi ngende umugati uzi ushaka kugira izi saha koko nsigaye ndirabomba mu ishashi ushaka kuntera inda nazi nawe utaha sunda umbyariye icyana cy'igikobwa cy'amaso meza nk'aya ngaya wabiki urimo satanisha ntabwo ari gusa ubutaha ntabwo tuzabikora reka nanjye birambangamira kubangamira ngaho nyizeza ko utatazongera kunyambika kiriya kintu kuko sikomendeye imigati yo kwa Gahwitaba
nagiye mbabarira neseshe biriya bintu ariko nawe ntibisubiraho sindi kwisezeranyije bisubiraho nanjye mbisubiraho ntabwo tuzagaruka kandi urabizi ko dukundana ndagukunda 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 noneho bebe kubera ko yego pasiteri inama hajya ni uyu munsi ewe we nari nibagiwe ariko ndaje pe ndaje nuko ndi mu tundi turimo mu rugo ariko ndaje kabisa ahubwo se banze nkubaze Rujama phone hari Rujama twaje kwa Rujama phone izi shop yego bari phone gusa ntabwo niba ari Rujama phone ntago ariho oya ni Rujama phone izi shop hariho shop niho muri muhumure no sinubona ko wari ukuyeho shop ubwo nayimvuze ngo ahubwo se muradufollowinga hari ibihembo tugerera umuntu maze udufollowinga iyo mumaze kudufollowinga n'umukiriya wacu kigira gute followinga hehe se kuri TikTok ntabwo mwari mubizi dufite urubuga dukoresha urwo ni Instagram reka nkwereke unyisitararira na bya bintu aho kwa Rujama ni sawa oya zabwo ndaje ngwe n'ibindi bintu bikurikiraho akira ngaho following aho ngaho kanda yego hanyuma ubwo ibyo bihembo ko ngufara winde wampayeho uretse se ahubwo ikibazo umukiriya wacu rwose urihuta cyane niyo mpamvu n'umukiriya mwiza n'ikindi gihe muzagaruka umuntu abwira abakiriya bose bajya baza hano hanyuma hari ama écouteurs iyi ni y'abazungu ushyiramo ugashyiramo bitabaye ko ujya gucomeka imigozi n'ibindi hanyuma rero haba n'isaha uhitamo ibyo ushaka byose turabitwara aya urahitamo kamwe hano kugira ngo icyo umukiriya ahisemo yakunze nyambiko dore kamwereke kano nanjye narabonye umuntu akambaye kano nako hepfo hano turebe yego naka hano nyambiko mwambike neza ni gutya se pasiteri amafaranga arayaguha yose no ahubwo urujya kumureba uri kumva imiziki noneho mubwira ati umva rero nkubwire nyambika pasiteri rwose bino ndabigutwaza nibyo ko nango na followinze urakoze uretse gato uretse kugenda hari ibindi hano urahitamo iyo ushaka yondaje nkoresha ukava ya telefone urahitamo imwe pasiteri nyine yaramamagaye reka njye mu nama urasubiye ngabigira bya bindi rero twavuganye ibiki se kandi amafaranga wabaye nanabyibagiwe pe nta nuko ufite ibintu byinshi mu mutwe kera yangahe yashize umusara nangahe 15 ubungana ni amafaranga yo kuma ngewe hasi ubwo warenza ayo ngayo bebe rega ntabwo ugeza kuri parafonese k'ibintu byahenze iyi noti imwe ebyiri eshatu ese wowe ushagejeje kuri parafonese ubutanu ugeza kuri parafo nzongera ni wowe utabigiramo ubushake ubugize nanjye ntabwo bwakwanga ese ibintu byaruriye urashaka ngahe aha kugira ngo nkubure se kugira ngo kubukinga umva zari kubana urabizi kwanza uzabikora mbere sibyo ubikora mbere gute uzajya unabyibuka rero ugira n'ubushake ukorana n'imbaraga nyinshi 078 suzize se ako nimero zawe kandi nazo ntabwo nazibagirwa bebe kandi ibintu usigaye ntabwo nubwo ntikwizera oya agomba kunyizera sheri sibyo ndagukunda rega nawe wenyine ngo twigendere rero sibyo ariko numbeshya nimugoroba ntabwo nakubeje simbwire ko tuje muri sauna turigira sauna mu urahitamo iyo ushaka imwe twabitwaye byose oya hitamo imwe rwose katujyana kaniko keza ako niko keza ariko bino byo nta kibazo byose ntabwo ari byo gusa rero turabapfunyikira muri Rujama phone n'umupira wo kwambara kugira ngo ibi byose se si ibyacu rwose nta kibazo rwose nk'abakiriya babaye abana beza iyo ni promotion tubahaye ni promotion yego muzagaruke kareba umukiriya mwiza murakoze
yego udusuhuriza Rujama muzagaruka ahubwo n'ikindi gihe ni karibu n'abantu cyane wa Rujama ni njye Rujama noneho umva buretse umva kugira ngo umva njye ubundi abayizanye kubera nananiwe kuharanga sinzi ukuntu bantu nyine najya mbwira abandi bakizana ko nanagaruka azamhamenya iyi telefone se n'ubuhe bwoko none ni isaha ya promosiyo muri Rujama phone tuba dushaka ko abantu bacu bari kugihe hanyuma rero iyo ushaka reka twigendere yego nta kibazo rwose sawa muzagaruke murangiye abantu kimwe kinagikuye amatelefone cyane kwihe oya kino kitware oya nta kibazo nabyo ni ibyanyu mu mwaguze yego karibu muzagaruke ejo Dendo amakuru neza nanjye narimvuye aho ruguru maze gutandukana gitwaye turi kuvugana mubonye uva hano mu marogi nabaka ngo nguhagarike gusuhuze gusuhuze nikomereze ntabwo ari mu marogi ni mu kabari nari nimerekeje umushiti wanjye w'ishiti yanjye ariko numvise ngo bamo uturogi tubamo ariko ntabwo ari two mvuyemo tubamo ariko njye ntabwo ari two mvuyemo kabisa okay sawa ese pasiteri ko mutanyemurira ikibazo cyawe se cyarakomeje kandi ko nari nzi ko bigiye kurangirira hariya sinarize se mwandenganuye ariko azakurenganura abayobozi rwose niba warabwiye umuyobozi azakurenganura none se mwebwe simuhari nk'abatangabuhamya turahari nk'abatangabuhamya ariko se koko tuzakomeze gushyigikire mu mafuti koko miti mu mafuti none se ubu ngewe nkabwira Aisha kuvanye indayamo hano ntabwo byakumirira nawe ubwo se nanjye nkomeza ngushyigikire mu mafutira ukagira mutikura ukajya mu ndaya ugatikura ukazana mu marogi ukaza hano yazana indaya ukamuca inyuma nanjye ngushyigikire mu mafuti se mwa ngushyigikire nanjye mu mafuti mva nkubwire Aisha we urumva uzanyama bya Aisha ugiye kubigira inama none rero nanjye niyo mpamvu nkubwira ngo amafaranga yanjye y'amaturo bayansubize ukambwira ngo ndengere mu mafuti ntabwo ari amafuti kankubwiza ukuri rwose pasiteri yaguhe amafaranga yanjye ageze miliyoni 74 aziguhe pe sibyo mumvugire azatujyana ahantu nawe oya nta kibazo ahubwo icyizere ni ikihe cyo kuba ugiye kunshyigikira ngenda gushyigikira pe ngenda hari nka dendo ndahari rwose ngenda hamye noneho rwose ndagushyigikira baguha amafaranga yawe yego 2 tura za 3 za 2 z'ibiceri byose miliyoni 70 mwavuganiye kuko amafaranga yanjye nkayabona nanjye ngere ko nakubaka inzu nkihesha agaciro njyewe nijoro narayengamye nkagura n'ikibanza ngakomeza nkakura nkamwubaka n'amaduka njyewe nijoro narayengamye ndota nanjye ndatekereza ubwenge ku gihe ndota rwose ibintu kuvuga ari byo ari ibya nyabyo amafaranga yawe bayaguhe bampa amafaranga pasiteri yaguhe rwose amafaranga yamunshyigikire ni ukuri turagushyigikiye nanjye ndahari nk'umutangabuhamya icyizere nitwa dendo ubwo nkwizera gute nyizera nyine biri mu kirere wamfashije kugira ngo twizerane tugafata n'akavidewo aka ni agatelefone nakuye kwa Rujama ntabwo ari ibintu bya hatari banyeretse ukuntu bagakoresha ni gutya iyo na iPhone se wakuye kwa Rujama ukabinsezeranya ndagusezeranya rahira irahira pe ndarahiye mani kukubaka urahire kumwe se kuri mitsi ndahire ngo iki njyewe dendo fatanwa n'indaya mitsi singufatanye n'indaya wanyizeye ndi kugira ngo twizerane okay njyewe dendo
fatanwe n'indaya tuvuye muri rogi mitsutsu ndabafata mitsutsu aramfata kandi nari ndi guca inyuma ya sheri wanjye yayishe ni ukuri rwose ibyo bintu ntabwo nzabyongera kandi rwose mitsu ntabwo bizongera mu mateka yanjye ndarahiye mbikwizeje pe muri ikibazo mukiteho sibyo yego ngenda gushyigikiye mitsu unshyigikire baguha amafaranga yawe yeee sara miliyoni 20 ariko nawe ukatujyana ahantu tukayajyaho oya ntugire ikibazo Eh. niba nakwita ngo uhindurire ubuzima bagukubita ibihumbi 75 hanjye nkahita ngura imodoka hanjye nkagendamo ibihumbi 75 si iby'idolari se idolari ndabifite neza miliyoni 78 ibihumbi 50 cyangwa 55 wagura inkweto waguramo udushati nawe ukiyuburura nkatebeza nkajya njya kwisengera ameze neza sawa rero n'ibyo ngibyo mitsi n'ibyo ngibyo rwose maze ko nayifashe neza wayifashe rwose none gato mitsi ndahire ngo iki njyewe dendo fatanwa n'indaya sigufatanye n'indaya dendo ese dendo usigaye ujya mu ndaya oya ushiki wanjye ushaka kuzamutera inda ariko amafaranga yawe ko pasiteri yaguha ufite kibazo nanone amafaranga yawe arayaguha yego kumva ngenda gushyigikiye sawa pasiteri yaguhe ayame kandi namwe mugende mumubwire sawa nanjye reka mpite njya no kumureba ahubwo genda umurebe mwibutse ikirego cyawe niba kikibuka moto tugende n'ubundi twavuganye ko n'ubundi tugiye mu nama reka mpite muvugisha amaturo sina kwe mutoni wasindini reba umwanya maze ngutegereje no kunkuta ahubwo waza ubwira neza ngarurira nigendere wanyishyuye wanyishyuye ndakwishyura nyine kandi naragutwaye ugiye usanga kuzana ibibazo tugende wanyishyura umwanya maze gutegereje tugende ndakwishyura icyo ufite ikiyo cy'amafaranga pasiteri ndi kumwishyuza miliyoni 74 nkuguriye moto umeze uca 74 ngo se mwagize edini nkuguriye moto ebyiri ukajya mu muhanda ukiteza imbere 74 nagushingira n'agakoperative hari icyo waba ubaye moto bari ibyo utwara amameranye wewe ibyo mvuga si ukuri natwara ibikureba bitakura urebe hirya watunga 74 ikimotari kiba cyanywa ibiyoga wagira umwaka genda ukoze ndo kumoto yawe ngende umukirano si umwami ari umwami bivuze ko tugende haji waramutse gomera Umaze gato. Umva. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ase umurajahera. Haji. Akira dore. Uciwanye nawe baba kuzimana mwana wanjye. Yego. Nawe ubundi zega ndakuzi. Ndakuzi rwose. Ango navanye kwa Sakindi. Uranzibisha ukanzibisha kwirinda. Kuzibya mba nakuzibishije gute. Ininzibye. Nawe ubundi se. Uranayobora neza. Buno mudugudu nawe ndari kushaka umurongo ko tuvugisha ukuri. Haji. Karama. Ubu rero ahubwo ndifuza ko imanda y'ubutaha muzagira muzamfasha nkayobora none neza basi nkareba ko nabonye iby'ikibazo cyanjye ukuntu kiri kudindizwa nari mfite ukuntu ngiye kubyikemurira mu mahoro meza. Ugiye he? ibintu wanyemereye bimaze igihe kingana iki? Nararebye mbona ibintu wanyijeje, nta kimenyetso, nta rwandiko, n'ubyo ngibyo mu kirere, narose uyu munsi ndota wanyivuyemo. Ndavuga ngo reka nkomeze ikibazo cyanjye kitaragera kure, kitaribagirana.
nyamara hanjye ibyo ndi kukubwira nturi kubyumva. Mitsu ugiye ari ubundi buryo ngiye kugikemuramo. utubizu twabaye utubizu. ngwiki mata muranywera akantu ntwara. mureke ase Mitsu twavuganye kuki koko sinakubwiye yuko buri kwezi bazaba bagweza amafaranga 100. amezi angahe abashize? Nasa reka nyine abenga 500 ibihumbi 500. Oya Reka amezi aba 5. nzizezwa n'iki ko ibyo wabwiye ari ukuri? Sigwa irindazi se irindazi mu bihumbi 100. ese wamwe ujye guhereza ngo ikopesha ngo nzakuremo. fata irindazi ryawe. Wiki iyo neza harimo amagi, harimo na magi, tungurusumu n'ifarini. fata iri mwama lift. Asa ko lift uramuza gihe wowe ugenda utuze. fata irindazi ryawe. Jewe reba akira banza wumva fata irindazi ryawe. wowe ugenda ubanza utuze urumva. irindazi ryawe sindi gusubije. Reba sindi gusubije. pasiteri njye ndamuvugisha urumva ndamuvugisha agwa amafaranga wibumbe 500. wansezeranyije ngo iki? kuzankorera iki? ko buri kwezi azagweza amafaranga 100. kanata yama yarambwiye numva nibyo ese wacha amezi akaba 5 mu 500. ko nata yama nje nzayagu ikimenyetso irindazi ntari gusubije waririye. Mitsu video jewe ikintu ngomba kwemera nuko ngomba video ivuga ibiki? ivuye kwa Rujomo. Video zivuga ibiki? ikimenyetso Kiki singi telefone nayiguze akugira ngo mujye munyihakana. singi telefone nayiguze barakwishe ni wabimbwira. vuga ngo ngewe mudugudu uyoboye umudugudu wa Runyinya. gutya na gutya wa Ruyenzi gutya na gutya ni amafaranga ari muri gutya na gutya mbifate video twagiye. ujya gufata ikimenyetso ntabwo ushobora kunyiza. ntabwo unyizengewe kanjye mbwira pasiteri ku murongo akira kanjye mubwire ko umutikura oya ngana byeme umuntu w'umudugudu noneho twagiye urubivuge no kuri botike yawe tujyane. yego siri mudugudu. yego sinagufatiye mu mudugudu wanjye ngwirinde ndakangwirinde. rahira banza uvuga ibyo wakoze umugore wa pasi banza ubivuge koresha indyo. jewe mudugudu Haji Mugande ndemeza ko Mitsutsu ari umuturage wanjye nkunda kandi yitwara neza mu mudugudu wanjye. akaba afite ikibazo akaba arakingejeho nkaba ngiye kukimukemurira. oya nkaba naragufashe bivuge. Mitsutsu akaba yaramfashe naramukemura ikibazo cyiwe nk'uko bikwiye. yagufashe mu biki bivuge. nkaba nandi kumwe na Mitsutsu aramfata yamfashe ndi kumwe n'umugore wa pasiteri. uri gukora iki bivuge? ndi kumubaza impamvu umugabo we atajya aza neza. urasimbutse nagufashe uri gukora iki? ndi gutera akabariro. bivuga mu Kinyarwanda. ndi kumutikura mu Kinyarwanda. ndi kumurongora. ariko jewe n'ubu umugore yaranshutse. turi modokari yakuye mu Rukamambere arambwira ati ninamutikura namurongora ngarankubita mpaka mpfuye kuko nkunda ubuzima bwanjye ndemera no kugira ngo mpfe naritabaye. rero nkamvuga ati igisubizo ibi ngibi ngiye gukoresha uko nshoboye Mitsutsu mugarurira amafaranga yiwe. pasiteri yamufitiye miliyoni 74 bigizemo uruhari. ndabakunda. nurenga ku nshingano bazakwirukana azabimfashamo. Azama amahirwe yanyu mariko bazi banyukanye no mudugudu imihanda yose sindi kwicisha. iyi video irahagije. iki ni ikimenyetso nakuka nige nawe ariko nyamurira ikibazo nyine ngiye kubijyamo ninguse rega. ihute kuko ikimenyetso ndagifite. kumvisha ko basi ikibazo ntabwo ari jyawe. yego baramfatiranye. iyi video no kuyibika mu mutima biri kungora
ku pasiteri kuki abanyamurira ikibazo asura amafaranga miliyoni 70 na zingahe basuzanguriza amanga 500 nkajya kurangura nkajya miliyoni nzahita ziguha miliyoni ntabwo nta kaji kangahe hasigayemo neza hasigamo iki hasigayemo za zindi zisanzwe na sana imagasana ugura 600 kazana 600 kamereza bakonje cyangwa ishyushye magakonje 600 kabisa karaheze zikajya ukazarangura kwa sakiri ngabona kumbwira ndanyana kandi karindazi ngaba abaye 800 ntacyo nani ngo sitraba vani mudera irindazi ndaribuza yuko biswi nabanye barimo n'utunyama nimeze neza upfundurire abundi se haji ni mukanongora abagore babandi bibari amakosa rega kabansanze mu kaza kankunda se nabundi se asa mbwiye wa murima wawe pye baragusubije komere ku kibanza twagize kutwamubwiye ngo atera imbingo banze ntamuri ikibazo mama ga nyamba kuri oye ntozo bimeze bite nishura nyine buryo ni 800 yego kwaje uzi kwagira ngo iyi video warayirengaje uzi kwagira ngo iyi video warayirengaje jewe mudugudu haje mugande ikwagira ngo warayirengaje mwishyure ahubwo se bwiye hoye ahubwo se unikura hano ugiye ngwenda gatike ka moto kasenye ugiye naye ujya kuryamyeho urugendo nugera mu rugo basi mvugisha menya ko wageze amahoro oya nta kibazo ntugire sibyo se yego sawa ubwo tuzabona na ryari turabona na ryari njye kubaza ikirego kigeze